abazimu bateye muri umuryango kuko umwuka byaramwibuze umwana urimo guhindumurira atya se nawe yagiye ngo niba ari ugushaka umuvuzi nko kujya kuvura umusaza none ndebera ntagaruka buse kuko se ndamenya mwerekera nahera urayiba yaranaje ngasigara na bariya nkareba uko mbigenza Ko ka ubyo bise mbonuga kikeka rwaye cyaca kashawe ngewe abazima bateye muri umuryango wacu nta n'ukuri narabibonye dore namuzaye barayijoro bicaye yarembye dore n'icyo kinzinduye nari mvuganye na mirambi kuri telefone numva ratatse ngize ngo ndamubaza icyabaye telefone yibira cyitse wabana umugari rwo bari baje kumuhuruza bambwira ko muzehameze nabi sikwari byo nange nahise mbikeka kuko nahise numva ikintu cy'icyoba Narantasinziriye ngera amajoro ngo nze ndebe uko bimeze ariko nizere ko ubutuvugana umusaza bamugejeje kwa muganga reka reka ubwo mirambi nyine yazindutse agenda kureba umuvuzi ngo rero ko ntibamurutsa wenda wasanga ari n'amarozi abantu bene aha ntiboroshye urwaza ubukira turasubira reka njye kureba agasanga bamaze kumubona bamushyiriye madamu washobora kugira iki gihe Kirabira. Ye, ende. Kirabira. Ye, umurwayi ngo mpano muzo. Munyereke mukore haryake munyereke. Munyereke munyereke. Ye, mira. Enda Nifacha tumuhi muti. Jamu murta ye. Jamu murta bus. Jamu murta pe. Jamu murta. Ni muhabe ni muhabe. Ko nshimye mukecuru we yagendera mu bujiji bwe bw'abakera nawe nahugeze koko ariko rero urambeshyira nakura nandenganya none se ko nabuze icyo mfata n'icyo nareka ntabwo tuvugana nijoro nakubwiye ko wasanga ari malaria arwaye yee malaria turutse kava mu muntu ariko jya kutsari wanyu miranga agenduza n'imitiweri yuze tuhamagara ambulance izimujyane kwa muganga ambulance niyo menya ko ari kubimeze nari kwizanira taxi voiture nkamwitwarira ambulance Zana mituweri FBI yetu jenu nagwana kumusaza liku dupfana. Halo? Dufite umurwayi mu dutabare. Mwana wa, ntako ntagize rwose ngo avurwe. Hoya nta kibazo ibyo turaza kubisubiramo ariko dutabare umusaza nagwana ko ari guduca mu myanya ntoki koko. Mukecu ngagenda witunganye tugende. Ariko mwebwe ko mutagira vuba ngo tugende. Mana yanjye we, umusaza ndabona arembye. Ubihangane n'ugakemba. Thank you.
se mwakagira imana umwe kabantu bagira ibibaza noneho mana ubu uyu mwana ndamenya mwerekerana he koko eh ko ndebarushaho kureba hako sese waba ngaba wari hengwa azabasigarane ndebaho nerekeza uyu nguyu abantu bagira ibibaza n'ukuri muna bahorushye ko mana yanjye kuva nagera aho muri uru rugo impenje ariko mana yanjye cyo ko ramaze kuruha none maze kuruha rwose emwe abahana em eh ese ni wowe dati ni karibu muraho muraho makuru yanyura ko mutari muherutse kudusuraza ne rwinshi tuba twaraheze muri byinshi yo umuntu wa twebwe nta biberaho dore umwana wanjye yandembanye rwose nuzo umuriro yarimo acana ubu naraye nicaye ubundi ndabunkeraho ariko se mare uyu mwana yafashwe ryari ngo mana yanjye uyu mwana rwose yafashwe dore ejo bundi niba ari ibisheke yari arimo ariko se ubundi wakwicaye ejo bundi bariho bahekenye ibisheke we n'abarumuna b'abangaba niba ari byo byamuteye barariya rwose ubu ngiye byanyubiye n'ukuri kandi babiryaga mpabuza mbuza se niwibaho ibyo bisheke mana ariko se mare ubundi wihe ibisheke byateye indwara sinjye numva se ngo bitera malaria umva mare ibi byose n'ubujije none se kuzi mu bisheke habamo udukoko dukwirakwizwa n'ubu dutera malaria biberwa n'iki se bamuntu oya de va mu yandongo fata umwana umujyane ku mujyanama w'ubuzima yagufasha bw'ibanze wanasanga nakirirayo yewe ariko se mare kuba duhere inzitiramibu rimwe mwamuziryamamo ubu iwacu tuziryamamo ubu nta marara ikiharangwa njyewe nabuze uko nzimanika kubera abana barara hasi umva mare uburiri bwose ni uburiri ku mugoroba ndaza kukwereka uko njye njya mbigenza ahubwo ikihutizwa ni ukujyana umwana ku mujyanama w'ubuzima buriya se abajyanama b'ubuzima nabo bajya bavurara yewe burya ko kutabizicwa no kutabimenya burya buriya ubabona bahuguriye kuvura no gupima malariya yoroshye ese cyane cyane abana bo mu kigero kiri hasi imyaka itanu bangana nk'aba bawe ubwo izi malariya igeze muri aba bantu isi itanzitse yewe kandi buriya umuntu yabiyambaza igihe icyo ari cyo cyose wa mugana umwana ahinze umuriro nkatwe dutuye kure y'ikigo nderabuzima si ubugira ngo ntitwahagorewe wa muntu ukimara kumva uwo mwana ahinda umuriro wamubashyikiriza erega batavuga vuba yanabahitana wahora n'iki ngahoye ku mwana vuba mujyane ku mujyanama w'ubuzima kandi ntiwagirwe na mitiweli ahubwo ndamfasha ndebe icyo muhekamo ndamumfasha sam ugira ngo ko ari indwara imuhitanye ntiyari afite n'ibiro ntiyari amaze gukura imvune z'aba bana ndebe icyo muhekamo Alo? Alo? Bite we, ko uje ku kazi? Aha, sha wahora niki. Bare bamuruza igitaraganya ngo muzeye wanjye yarembye. Nzinduka njya kumureba. Ahubwo wahora niki ko iyo ntahibuka nari gusanga inzogera yirenze. Sera ko ni nyese jamwe. Aho bila kugira no kwirukana? Sha nagerageje kubibabwira ariko nyine nawe urumva ko natunguranye. Buzu byubujije bukora. Sha ndabona muganga wamusuzumye yinjiye ubwo rero turaza gusubira muga usanze arwaye iki
Twasanze malaria yaramubanye mu nyinshi hose. Gusa malaria niyo yamugize gutya wagira ngo nimugiga rwaye. Ahubwo twasanze afite malaria y'igikatu kubera ko batenze kumuvura. Muga, nikumbabarira rwose. Nubujije ubwo bari bamurwaje batihutiye kumuzana bakamuha imiti ya Kinyarwanda bibwira ko ari izamukiza. Kugira sinzi impamvu rwose abantu bagishidikanya kuri malaria. Urabona iyo tuvuye mu bihe by'imvura nk'ibi ngibi. Usanga harabaye ubwiyongere bw'imibu ikwirakwiza udukoko dutera malaria. Bityo ugasanga hirya no hino abantu malaria iracurira bacura inkumbi. Wakubitiraho rero natwe twituriye hafi ibishanga bigahumira ku mirari. Niyo mpamvu rero buriya abantu bagomba gukora isuku ahantu batuye. Bakazi ibi binogo byose birekamo amazi. Urumva bakayobora imiferege ajya agerekamo amazi bagatema ibihuru bibakikije ku buryo imibu idashobora kubona ahantu na hamwe yororokera ikindi kandi bakarya mu nzitiramibu ikoranye umuti. Uvuze iby'inzitiramibu ikoranye umuti. Nibuka ko bazibahaye ngo zibarinde malaria bakanga ko ziryamamo ngo nijoro zirabashyuhira zigatuma badasinzira. None ndebera ingaruka. Urumva se ni ngombwa kubashishikariza kuzirara muri badashaka guhora kwa muganga. Ese ubundi ubana n'ababyeyi? Oya, kemba mu mujyi nyine ubu naje mu rujwi biba ngombwa ko mwirwariza kuko abarwaza bo yari afite bo nta kigenda. Okay. Ugende rero umugurire imiti namwandikiye kandi uyigurire muri farumasi y'ibitaro. Ugafite mituweli ntabwo bibahenda. Muga, kandi murakoze rwose kuko iyo tutabagira ibintu biba bigeze kure. Twari twihebye none ndabona icyizere kirimo cyiza. Sawa rero turaza gusubira. Ndaza kureba niba imiti namwandikiye igenda imufasha buhoro buhoro. Sawa. Sawa. Seri. Oui, ariko abarwa ari gukurikirana bari kureponda bien. Tava. Tabona rwose naribi. Uretse ka imwe y'umurwayi dufite waje tugasanga malaria yaramurenze neza neza. Ubona uko utabajije kenshi usanga indwara baba barayibonye hakazamo bwa bujiji ngo barayirutsa utari utibagiwe no gukeka amarozi. Se nk'ibyo byose se ahubwo wagira ngo niba mukurikiranye. Turi navuganye n'umukobwa w'umurwaje waje avuye hirya mu mujyi. Yego. Yarambwiye ngo yari ahageze asanga umusaza agiye kuzanogonoka bagiye kumwicisha urwagwa rushyushye n'ibyatsi utamenye iyo bakuru ahubwo rwose yari asanze umwuka ushize ngo ntiwumva se ko yari yararembeye mu rugo ikarinda ibigikatu ahora ni iki umukobwa we ntibimujije kwikorera akazi none ntaheze hano kubera yaje kurwaza umusaza. None se ntuzi ko guhora mu bitaro bidindiza umuntu kuko igihe kirekire aba ari kwa muganga ubundi n'ikindi kandi abantu bakagombye kujya bitabira kuvuza ababo hakiri kare kugira ngo hirindwe ingaruka mbi zose. Icyo nicyo rwose ariko kuvuga no gutaruka mbega umusaza urwajwe we ngo kagira inkuru n'umunwa wo kuyibara ibyo bije bite nguza umukobwa umurwaje. Ndumva warubye wavuye hasi ariko arasobanutse kabisa. Ibyo byo rwose nabikubwira ni ukuri wabona utidekaraye kubita impfubyi wibwiriza kurira. Ubu ntegereje ko umusaza atora mitende yego ubundi nayo nkamufatira rwose agifite ako kamorari nkamubaza izina na nimero rugeretse nina bitanu reka nkubwire nanjye ndaza kwinyuza ayo mameye akajisho harya abarwariye muri kangahe barwariye muri gatanu. Izere kuko nawe utari mubone ukagira ibitekerezo nk'ibyanjye. Ndabizi umuntu wigushiriza igiti abantu bagahorana amashoka mbere kaberuka. Zere nuko kurebera ariko se buriya noneho Sitera ntiyababonye uwo kumuhigika byibaresha abigize wa hatari bajye bitonda nyine wabyara ntiyacuze ko mumva yeze mu gacece. Ko nyine uhabyara ntaracura bandese.